Yo, urabizi se, niyori akika murangiranye, niyori imigambi ze zose zakorana na date zatangiye kujya hanze. Ese guys, ubona niyori nyambo ataramukatiye bitararangiye. Ese guys, nimba urumukunzi wa filime ya Kibanga, niyori urabona hari ijambo agifite kuri nyambo. Guys, ndagusaba kugira ngo ukore subscribe hano kuri Vinke Empire niba utarayikora, kandi nkuhaye ikaze niba ari bwo bwa mbere abugeze hano kuri Vinke Empire. So guys, murabizi ko tubagezeho bend sense z'ubwenge, kandi ikintu cya mbere cyo gikenewe ni ukugira ngo bakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo ube umunyamuryango wa filime ya Kibanga. Ese guys, ubona niyori hari ikintu agifite kuri nyambo? Ese ubona niyori hari ijambo agifite kuri nyambo kino gihe? Guys, murabizi ko niyori asigaye ahemukira nyambo birenze, kandi turabizi ko amafoto yamaze gufashwa, kandi turabizi ko umuntu yafite, turabizi ko nubundi ashaka kugira ngo batandukane. Ese niyori ukomeza kugenda mu bukozi bw'ububi mubona nyambo amubereye? Ese uwo ureba filime ya Kibanga nkusabye igitekerezo cyawe, niba uri umukunzi w'ibanga ubona nyambo atakomeza kugendera mu mandazi? Ese ubona nyambo ukomeza kwirukanka kuri niyori nawe utagendera inzira imwe? Ubona nyambo atari mu buyobe? Guys, niba uri umukunzi wa filime ya Kibanga, murabizi ko tubagezaho utuntu k'ubwenge, kandi niba uri umukunzi wa filime ya Kibanga naguhaye ikaza no kuri Vinke Empire. Niba utarakora subscribe, ndagusaba kugira ngo wakora subscribe, ubundi tugendane mu zindi bendi sensu za filime yacu Ibanga, kandi murabizi ko mbahoza ku mutima. Ese guys, twigarukiye kuri niyori ndetse na date wiwe, ubona niyori date atarimo kumushuka birenze? Ese ubona date azabasha kuva kuri niyori ataratandukana na nyambo? Guys, turabizi ko date nta mugambi mwiza afite kuri niyori, kandi niyori nawe turabizi ko ahabera akajije ntagajya ashyiramo akantu k'ubwenge mu bintu byo bari gukorana na date, kugeza naho aba ari kumwigisha ubukozi bw'ububi gusa, nta n'ikintu kizima aba ari kumwigisha. Ese guys, niyori kavuga ngo aba ari gukorera date akazi, ese kare niko kazi aba ari gukora? Ese ubona nyambo namara kumenya biriya bintu byo niyori aba ari gukorana na date, mubona bizamushimisha? Ese guys, mubona nyambo atabirenganiramo? Guys, nimba uri umukunzi wa filime ya Kibanga, murabizi ko tubakunda cyane. Ikintu cya mbere kiba gikenewe ni ukugira ngo ube wakanda kuri buto ya subscribe, ubundi tugendane mu zindi bendi sensu za filime yacu Ibanga. Ese guys, niba uri umukunzi wa filime ya Kibanga, ubona niyori aberanye na nyambo? Ese ubona nyambo atarayobye? Nyambo yarayobye, kandi turabizi ko nubwo nyambo akunda niyori na niyori akaba mukunda, turabizi ko niyori ubwenge bwo sinzi iyo yabushize. Guys, tuvuye mu cyaro tukigarukira mu mujyi, murabizi ko musaza wa Queen we na Soso bari nabo ari kururukururu? Ese guys, murabona musaza wa Queen Soso azabasha kumwegukana? Ese guys, ko tubizi ko musaza wa Queen nawe afite umukunzi, kandi tukaba tubona ko Soso nawe yamaze kugwamo bya hatari, ese Soso nawe azabasha gukunda musaza wa Queen bikavamo? Guys, murabizi ko musaza wa Queen nawe afite umukunzi? Ese guys, murabona Soso urukundo azabaza kurutsindira? Guys, twigarukiye ku bya Kiramane nawe na Queen, murabizi ko twaherutse Kiramane na Queen ibyabo nabo bari gutangira kubishyiramo agatege, turabizi ko Kiramane akunda Queen bya hatari. Ese murabona Kiramane nubwo akunda Queen tukaba tuzi ko Queen afite umukunzi, murabona ko Kiramane azabasha gutsindira urukundo rwa Queen? Ese ubona Kiramane akundanye na Queen urukundo rwabo rutaba runashimishije? Ese ubona Kiramane ataberanye na Queen? Guys, ndagusaba ibitekerezo byawe, niba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, kandi niba urakoze subscribe no kuri Vinke Empire wahisemo neza, kandi murabizi ko tubakunda cyane. Ese guys, musabye ibitekerezo byawe kuri filime yacu Ibanga. Ese guys, utanze igitekerezo cyawe niyori wamugiriye nama? Ese nyambo we wamugiriye nama? Ese Soso we wamugiriye nama? Ese Queen we cyangwa se Kiramane wabagira iyihe nama? Guys, nagutindiye kongere duwe ku yindi episode kuri cya filime yacu Ibanga, kandi ndabakunda cyane.